Tubwire bike mu buto bwawe, uhita ugera noneho hari iyi nganzo yatangiriye noneho. Mu buto bwanjye? Mu buto bwanjye nyine nabaye umwari wacu, ntuza kuza gusabwa, ndakobwa, ndashyingirwa. Twashyingirwa hano i Gatagara kwa padiri. Mu buto bwawe se ukamenya kuririmba, ukamenya kubyina? Ntabyo narinzi. Habe. Yabyigiye. Yabe na- Waje kubyiga ute rero? Ubwo nagendanaga n'abakecuru ba mabukwe batatu. Uri Perusi yari mama wacu, na mabukwe Marita, na mabukwe Paulina. Ubwo rero aho inzoga zahiye bakagenda, nanjye nkabakurikira. Bagenda bagatera imbyino, Pawulo agatera imbyino, bakabyina, nanjye nza kumenya kuzikiriza, nkikiriza, nkareba uko batera, nkumva uko atera. Burya mu mutwe niho hakora. Ubwo imbyino habamo ugutera, hakabamo abikiriza, hakabamo ababyina. Uyu ni umuhanzi wacu uyu. Noneho byaje kuba ngombwa ko abakecuru baje gusaza. Noneho akagari kacu kangwa. Ubwo rero watangiye nk'uwikiriza. Ni mu bihe byo hambere nyine bari bakiri, twari tunakibyina ku kagari. Mbere y'uko Amatorero akiriho. Ubwo ni mu gihe ushingiwe, ariko ushingiwe bwa buvanganzo nta n'aho tuhuriye nawe. Ntaho mpuriye nabo. Mu muryango wakuriyemo n'ahantu wakuriye. Nta byahabaga. Umuryango ugiye Musanze ari Cyangwa abatanye. ari amatorero gusa nawe we. Nuko. Naje kuhagera rero ubwo Nawe tusinkata. Nagendana n'abo bakecuru bagatera, numva nkikiriza. Naje kwiga kwikiriza ndabimenya. Nuko ndangije, barangije ubwo baza tuza gutorwa mu nzego z'abari n'abategarugori. Ubwo kuko ibirori byajyaga kuba ku kagari, tukajyayo. Muri babandi b'inaha bose nasanze hakabura utera imbyino. Nza kwiterura rero, imbyino ndayitera pe. Abijyamo. Ndatera rwose. Niwe muhanzi. Ntera imbyino, ntera imbyino, ngatera. Bagira bati uwigaruta uwanga, kandi batugiye uburyasaza. Yazimira rizima rudahigwa twatera. Abandi bati se ubwo byari bihuye n'ufite ijisho rimwe muri za mpumyi, cyangwa ni wa muhate n'ubushake byatumye Nyine bigera ku umuhate n'ubushake, no mu bwonko hafungutse. No kuba warakurikiye injyana. Ba bantu bakwigishije, utangiye uri umwikirizi, ugakurikira uburyo batera. Uko bikiriza. Aha, uti rero ni rwose. Nanjye bihita byiyandika mu mutwe. Bashatse umuntu utera baramubuza. Baramuzi. Neza. Umutima urakubwira ati nyamara burya wabibasha. Abitangira aho ngaho rwose. Twatangiye dutera indirimbo.